Uhoraho aba hafi y'abafite umutima washengutse, akaramira abafite umutima wihebye. Hahirwa umuntu wese utinya Uhoraho agakurikiza inzira ze. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Ruka. Muri icyo gihe Yezu abwira abigishwa be ati, niko se, ninde muri mwe wagira umugaragu umuhingira cyangwa akamuragirira amatungo yataka amubwira ati banguka uze ufungure, ahubwo ntazamubwira ati banza ujye kuntekera ukenyere umpereze kugeza igihe ndangirije kurya no kunywa, hanyuma nawe ubone kurya no kunywa. Mbese shebuja yashimira uwo mugaragu we ko yarangije ibyo yarategetswe? Namwe nuko nimurangiza gukora icyo mwategetswe cyose mujye muvuga muti turabagaragu nk'abandi, twakoze ibyo twari dushinzwe. Iyi ni ivanjiri ntagatifu. Kristu Yezu akuzwe. Turacyari mu kwezi k'Ugushyingo, ukwezi tuzirikanamo abacu bitabye Imana bari mu isukuriro, aho Kiliziya idushishikariza kubasabira, ariko ibyo byose bigatuma tunikomezamo ukwemera ko muntu adapfa, ko ahubwo ahindurirwa ubuzima. Uku kwezi nicyo kutwibutsa ko Imana yaturemeye kubaho ubuziraherezo, ko yaturemeye kubana nayo ubuziraherezo. Isomo rya mbere twumvise nicyo ryatwibukije, isomo ryo mu gitabo cy'ubuhanga, ko ngo roho z'Imana ziri mu biganza by'Imana, zo roho z'intungane ziri mu biganza by'Imana, ngo nta gitotezo nta kibabarisho na kimwe kizazishyikira. Kubana n'Imana nyuma y'ubu buzima ntabwo ari ibintu byagaragaye mu isezerano rya kera ku buryo bweruye. Mu isezerano rya kera byavugwaga yuko uwapfaga yajyaga ikuzimu akajya aho abasekuruza be bari, akabasanga aho bari, aho hantu hataba Imana, aho hantu baba basinziriye. Byagiye rero bigaragara buhoro, byatangiriye mu gitabo cya Yobu, mu gitabo cy'Abamakabe, aho hagiye hagaragara ko Imana izakira intungane zayo kandi bakabana nayo. Mu gitabo cy'Abamakabe, aho Makabe yasabiye abari baguye ku rugamba,
na Yobu aho nyuma y'akaga yari yahuye nako yavuze ati ndemera kandi ndizera ko nzahura n'Imana yanjye imbona nkubone mu gihugu cy'abazima. Ibyo ubundi ntibyavugwaga kuko byari ugusinzira nyine, byari ugusinzira. Muziko n'abasaduseyi biyenjeje kuri Yesu nabo ntago bemeraga izuka ry'abapfuye no kubana n'Imana mu ijuru. Bamuha urugero rwa wa mugore washatse abagabo barindwi. Se mwebwe muvuga ko ijuru ribaho n'izuka, murumva mu ijuru uwo mugore azaba uwande? Bashaka kugaragaza ko kuzuka nyine bitazaba ari ibyishimo, ko ahubwo azaba ari intambara n'amahane, ko byatera intambara n'amahane, ko ibyiza ari ukutazuka. Igitabo rero cy'ubuhanga cyabitwibukije ko roho z'intungane ziri mu biganza by'Imana, ngo mu maso y'ibipfa mutima ngo bameze nk'aho bapfuye. Uyu muhanga arabwira abo bose bumva ko umuntu atazuka, bumva ko umuntu ataremewe kubana n'Imana, ngo mu maso y'ibipfa mutima bameze nk'abapfuye, ngo nyamara nyamara aka niko kajambo kadukurayo twese, nyamara bibereye mu mahoro mu biganza by'Imana, nyamara bibereye mu mahoro. Uko kuba mu biganza by'Imana ntabwo ari igihe kindi kizaza, ntabwo ari igihe cy'umuzuko nk'uko bamwe babivuga. N'ubu ngubu hari abavuga yuko ngo tuzahura n'Imana igihe cy'umuzuko, ariko rero Imana yaturemanye ubuzima bwayo igihe dupfuye, iyo mwuka utuvuyemo nibwo bugingo niyo roho isanga Imana igacirwa urubanza ku byo yakoze. Hanyuma izuka ni izuka ry'imibiri igihe isi izabirangiye, ariko kuva Yesu Kristu azutse asinze urupfu yazamukanye n'abe bose. Tuzi ukuntu Matayo tubwira ko amaze guca ngo hahinze umushyitsi ku isi hose, ngo imva z'abapfuye z'intungane zirakinguka ngo babonekera benshi muri Yerusalemu. Ibyo ngibyo ni ibyanditse kandi bitubwira ko kuva Yesu azutse rya juru ryarafunguwe, ko bitari ugutegereza wa munsi w'imperuka, wa wundi tuvuga w'izuka ry'imibiri, ariko ubuzima buba bwegereye Imana. Nyamara rero bibereye mu mahoro. Uko kuba mu mahoro tugusanga no muri wa mugani w'umukungu na Lazaro, ko Lazaro yaragiye akajya mu gituza cya Aburahamu. Imana tuzi ko ari Imana ya Aburahamu, nk'uko Yesu Kristo yabibwiye abasaduseyi, ni Imana ya Aburahamu, ya Izake na Yakobo. Yabite se Imana y'abapfuye? Yabite se Imana y'ababa ahatagira Imana? Ni ukuvuga yuko rero igihe tuvuye muri ubu buzima, igihe tuvuye muri uyu mubiri, tugenda dusanga Imana, wa mubiri ugasubiraho wavuye mu mukungugu, Imana ikazagira igihe cyo kuzura ikawushushanya n'uwa Yesu Kristu wuje ikuzo. Ariko rero ubuzima bwo buba buri hafi y'Imana. Ndabisubiramo, ntabwo ari ukuzategereza wa munsi w'umuzuko, umuzuko n'uw'imibiri, ariko roho zisanga Imana zigacirwa urubanza, zigashyirwa mu isukuriro cyangwa mu ijuru cyangwa mu muriro, nawe uriho tubimenye. Twebwe rero tukiri mu rugendo, tumenye ko twunze ubumwe na Kiliziya y'abatsinze yo mu ijuru y'abatagatifu, na Kiliziya y'abari mu isukuriro, na Kiliziya ikiri hano ku isi, ko twunze ubumwe mu rukundo. Akaba ariyo mpamvu dufata umwanya nk'uyu nguyu w'ukwezi kose wo kubasabira no kwikomezamo ayo mizero y'urugendo dufatanyije n'abavandimwe bose. Ayo mizero dufatanyije rero nayo kuzasangira ku meza mu ijuru mu bukwe bwa ntama.
twumvise Yesu Kristo avuga ati muri abagaragu, mujye mwishimira ko muri abagaragu, mwumve ko mukora icyo shobuja basaba cyose. Ntimukagire ibyo musaba by'ikirenga, mujye mubikora, mwongere mubikore kuko ari wo murimo wanyu. Ntimukararikire ibyo kuba nk'abashobuja, ibyo guhabwa iby'ikirenga nk'abashobuja, ahubwo mujye mugumya mucisha make, muvuga muti umwanya wanjye n'uyu wanjye n'uriya. Ariko ibi Yesu Kristo arabivuga, tuzi ko nawe atubwira ati igihe muzaba mwatashye mu bwami bwa Data, nzabicaza ku meza maze mbahereze. Ibyo atubwira ko ba Data buja badagomba kudukorera, we ubwe azabidukorera mu bwami bwe, azakenyera atugaburire aduhereze, atwigisha ko nta n'umwe wagombye kumva ko ari we shebuja ari we kirenga, ko twese dufite abo tugomba guhereza, ko kandi tugomba kubahereza mu kwicisha bugufi. Ibyo ngibyo bikaba ari byo bizaduhesha kwinjira mu bwami bwe, aho tuzasangira ibyiza bidashira ubuziraherezo. Nyagasani Yesu nabane namwe.